aho bigaragaza mu makuru ko ngo drone 5 za kamikaze na CH4 imwe zahanuwe kuva 120 y'abahibu FDNB na FDLR gusa ndetse n'abacancuro babiri bahakomerekeye bo muri Israel. Yego impamvu reka umuntu mugusubirize wowe rwose igisivili cyabaye cyinshi, reka mugusubirize je musirikare. Impamvu tutabona ibiba kwa M23 noze icyo bita kubakatinga n'ukubagota ukabaca inyuma, nibwo rero bagarutse noneho bakubita bamaraho. Niyo mpamvu iyo mirambo yose wayumvise ko nabonye arabakubwira ko ngo poeze rifitwe n'aba FRDC. None si iyo mirambo yose yafashwe ite umaze kubivuga? Yego bishoboke ko mirambo yabo yose. Yego bishoboke yuko nubwo baba bayifite bishoboke yuko amakuru agaragaza yuko iri kurwanirwamo isaha n'isaha. Sinzi ngewe iyi side baraze kudufasha wa mugani ababishinzwe bajye batanga wa mugani amakuru sibyo bigaragaza ko nyine abari guhura n'uva gusenya cyane ari abarundi nabo bahibu. Yego ibyo tumaze kubivuga. Impamvu imirambo yabigaragara nuko bo birukankanwa. Iyo wadvancinze umuntu wamuhindura wamuvugiriza amafirimbi, hari ababorowinga, hari abarashwe ufata bararaswa barangiza bakanabavura rwose. Aho mbona ngo niyi saha turi kuvugana ngo poezero haguye warashishaga drone. Yego aka kanya mu makuru y'uyu munsi. Yego warashishaga drone nyine ari wayirashishaga nawe ngo yahaguye. Wow, undi directing ndege ngo nta kintu biba bibatwaye. None se urajya ngo uwo muntu uba wakoze ibyo ngibyo urumva bameze ate mu mutwe? Kandi ndavugaga ku bijyanye n'urugamba ko ije gahitanamo 50 byibura hari umusongo ubugabanutse ko bari kuzandasa. Aho ndetse mbona ko umusirikare ushinzwe umutekano wa Tshisekedi yarezwe urugomo mu Bubirigi. Yego ati abanyapolitiki batatu bakomoka muri Republika ya Demokarasi ya Kongo batanze ikirego mu nzego zitandukanye zo mu Bubirigi bashinja umusirikare ushinzwe umutekano wa Perezida Felix Tshisekedi kubahohotera no kubatera ubwoba. Republika ya Demokarasi ya Kongo baramukomeretsa. Basabye Ububirigi gukora iperereza ku myitwarire y'itsinda ryarimo Eboma hanyuma bukoherereza leta ya Republika ya Demokarasi ya Kongo ubutumwa buyimenyesha ko bwamaganye ubugizi bwa nabi bukorerwa abanyekongo batavuga rumwe nayo bahungiye i Brussels. Ushaka gusohokera ahantu hajyanye n'igihe, urashaka gutungura umukunzi wawe cyangwa gutegura ubukwe ndetse n'ibindi birori bitandukanye, ushaka kujya muri sauna cyangwa gukoresha massage ahantu wizeye, igisubizo nta kindi twakibazaniye. Luxury Garden Palace ngwino tugutegurira ibirori ndetse nzi neza ko uzaryoherwa. Abafite ubukwe by'akarusho namwe twabatekerejeho kuko tubafitiye jardin nini na tent ukorera mu bukwe. Maison de Passage yakira abageni ndetse n'aba diaspora baza mu Rwanda bibaza bati ese ni hehe twaruhukira? Namwe ntago twabibagiwe kuko tubafitiye amacumbi asanzwe yakira ingeri zose. Duhamagare kuri 0780 44 347 cyangwa udukurikirane kuri Instagram na Facebook ni Luxury Garden Palace. Niba nta mirwano barakora indi mirimo, niba nta mirwano barubaka iyo mihanda bakabura kimwe cyose bajya babitugaragariza. Baragura ambulance. Noneho rero igihe cyagera bubuye umutwe wo kurwana bagakubita bagahushura bakagenda. Kandi noneho kugeza ubu ngubu bo batwibwira yuko intego ari ugukuraho uriya mugabo bakamuryoza ibyo yakoze byose. Kandi nigeze kuvuga ngo umunsi bashyizeho inkiko zabo uzarebe ngo nawe baramukatira. Bariho barazubaka. Umuntu yarambwiye ati batumiza abantu bajya mu butabera, haje abantu 700. Yego bashaka kujya mu nzego z'ubutabera zabo. Umunsi rero bashyizeho urukiko uzajya kumva wumve Kisekedi nawe bamuburanishije banamukatiye. Wese ko yabakatiye baramufata nk'umunyabyaha nk'abandi. Yego ntibabikugaragarije ejo bundi bari gushyingura abantu hari.
yego ndetse amakuru yandi akomeye dukomerejeho nuko muri point zero hakomeje kwaka umuriro ndetse intambara ikaba yafashe urundi rwego aho bigaragaza mu makuru ko ngo drone 5 za kamikaze na CH4 imwe zahanuwe kuva ndetse bakagaragaza ko point zero hamaze kubarurwa imirambo 120 y'abahibu FDNB na FDLR gusa ndetse n'abacancuro babiri bahakomerekeye bo muri Israel. Yego. Bati none ko tubona kugeza kuri iyi saha umubare munini nago harabajya batubaza iki kintu reka nanagisubiza atari koze ko mutatubwira umubare waba 23 ati waba bakomeretse cyangwa se bapfuye ati ubundi bigenda bite cyangwa mutwereke imirambo. Yego. Yego. Arashaka M23. Okay, poezero ejo bundi twavugaga ko oya reka mbasubize. Yego. Ngewe nabivuze n'ubushizi kuva twatangira aya makuru nge naho ndabona imirambo ya 23. Impamvu reka umuntu mugusubirize wowe rwose igisivili cyabaye cyinshi reka mugusubirize je musirikare. Impamvu tutabona ibiba kwa M23 nuko yo ya advancing. Iyo ya advances rero nibwo ibona iyo mirambo yabo yatsinze ikabona na casualty za borowinze igafata n'amateko. Noneho sasa nayo baramutse bayikubita ukumva ngo bayikuye Ruvungi ukumva ngo bayikuye Bukavu byibura hari icyo twabona. Ariko noneho kugeza ubu ngubu yo iradvancinga ntabwo igisubizwa inyuma uretse gusubira inyuma yivanyaho yari yafashe. Noneho rero poeze uko byagenze M23 natwirwaneho barabanje barahafata barangije basa naho bapurinze bayivamo abarundi n'ababo bahibu n'aba FDLR baraza none barayikaba batazi ko twirwaneho na M23 babakatinze bakoze icyo bita kubakatinga n'ukubagota ukabaca inyuma. Nibwo rero bagarutse noneho bakubita bamaraho. Niyo mpamvu iyo mirambo yose wayumvise. Ko nabonye arabakubwira ko ngo poeze rifitwe n'aba FRDC. None si iyo mirambo yose yafashwe ite. Ibya poezero kereka umuntu ahigereye. Ubundi byaho byo namayobera. Yego hari imirwano byo ntambarira hari. Kandi abahibu sinkubwiye yuko hari umuyobozi wabo wafashwe. Yego. Yafashwe rero bapfuye. Gusa abantu bo muri twirwaneho nk'aba Colonel Fidele Rugabo nimutugaragarize ibya poezero bihagaze bite. Ibya poezero bimeze bite. Noneho batwereke hafitwe nande kugeza ubu ngubu nka kwa kundi bagiye bajya muri defense z'abarundi bakazitwereka ngo hahari amura ahahari iki noneho batubwira ibyaho byifashe gute. Kubera ko buri muntu wese ari kubivuga okwe bamwe bati poezero ati ni 23 twirwaneho bahafite abandi bati ne FRDC mbese bamugani kugeza iyi saha ntago wamenya ngo abayifite ni bandi. Abayifite abari bo bose icyangombwa nuko yanzira uko abanyamurenge bari baragoswe minembwe yari yaragoswe kugeza ubu ngubu byibura hari ikicumye kijya ku ruhande kuko izo drone rero wavugaga izo drone zaje zigera nko muri 6 hahanurwe 3 hasigara izindi 3. Yego 3 zo zarahanuwe hanyuma zari zanabazengereje kuko buryo nanya nabonye aka video zirasa pe nari ntaranamenye uburyo zirasa zishobora kuba zitwaje amabomba arenza 2. Je nari nzi yuko izana akantu kamwe ikakohereza yarangiza ikagenda ariko ishobora kubiza itwaye amabombe arenza 2 kuko zarayerekuraga ukumva hano biraguye ukumva na hariya biraguye byumvikane yuko zayizoherejwe ari nyinshi. Naho ngaho rero kugeza ngubu imirwanire iyo mirwano rero niyo izakwegera Baraka ikweregere na Karema. Yego ndetse yego hobona ko ngo abahibu n'abarundi bari guhura n'uva gusenya muri zipoezero. Yego umaze kubivuga. Yego bishoboke ko imirambo yabo yose. Yego bishoboke yuko nubwo baba bayifite bishoboke yuko amakuru agaragaza yuko iri kurwanirwamo isaha n'isaha sinzi ngewe iyi side baraze kudufasha wa mugani ababishinzwe bajye batanga wa mugani
amakuru sibyo bigaragaza ko nyine abari guhura n'uva gusenya cyane ari abarundi nabo bahibo yego ibyo tumaze kubivuga impamvu imirambo yabo igaragara nuko bo birukankanwa iyo wadivansinze umuntu wamuhindura wamuvugiriza amafirimbi hari ababorowinga hari abarashwe ufata bararaswa barangiza bakanabavura rwose aho mbona ngo n'iyi saha turi kuvugana ngo poezero haguye warashishaga drone yego aka kanya mu makuru y'uyu munsi yego warashishaga drone nyine ari wayirashishaga nawe ngo yahaguye yego nyine yayidirectingaga byanze bikunze M23 nayo igerageza gushakishaho uwa drone ari erego uwa drone ntabwo yahagarara Kinshasa ngo adirectinge drone kuko drone ni network byanze bikunze yaraho hafi ubwo rero nawe bagiye baramuhiga bamugwa gitumo baramuhitana ubwo icyo gihe umusongo bugabanutse ibiri buzamurwe nandese ndetse mu yandi makuru nuko drone ya FRDC yayobejwe ikarasa Kisangani airport cyose ku kibuga cy'indege cya Kisangani aho mbona ine airport yitwa Bangoka yego yego FRDC kandi Kisangani ntago ari 23 afite urumva ni bya bindi wavuze ubushize ko hari igihe nabo bashobora kuyobya bazi ko ngo bagiye gutera ibitero kuri 23 bakabikarangira ari bo bwabo birangije no kwibeshya bibaho yego nabo muri FRDC nabo bakibeshya agashiduka bombe ayirekuriye ku kibuga cy'indege cyabo ariko cyane cyane M23 ni hiti ziyobya iraziyobya niba barasha aeroport yabo se ubwo urumva igisigaye ari iki ubushize bari banarashe muri bagenzi babo muri defense ya bagenzi babo bayita aeroport international de Kisangani yitwa Bangoka yego niko yitwa nyine ni ikibuga cy'indege gikomeye cyane kandi kinini ikaba iherereye mu birometero 16 uvuye mu mujyi wa Kisangani yego ubwo ni hirya yawo je ntabwo nagize amahirwe yo kuhagera yego nageze kure harutaho ibi ngibi rero bikaba byaba nk'inyungu n'ubundi kuri no 23 yego ntabwo mpamya yuko wenda icyo kibuga cy'indege cyangiritse burundu ku buryo nta ndege zakigwaho kuko ibyahariya muri Kongo ushobora no kuzana umuganda ugaharura ikibuga cy'indege kandi indege zikakigwaho nta hantu hitambarari no gupfura ibyatsi gusuka byigizayo ubundi indege kazi kagwa ariko none icyo cya Kisangani cyo ni ikibuga cyubatse gikomeye kinini cyane kizwi nk'ibindi byose kuko iriya Kongo ni ibibuga gusa wenda gishobora kuba kiruta ni cya Kindu gishobora kuba kiruta cya Kindu kuko umujyi wa Kisangani urutu wa Kindu ubwo rero niba iyo ndege bayiyobeje drone yabo ikagenda ikaharasa ibyo rwose ni ibyabo birabareba ubwo ababikoze bafite uburyo babibazwamo cyangwa se ntibana bibazwe noneho waruvuze ngo ni inyungu kure mu 23 byaba inyungu cyane ari uko byibura iyo bombe iguye mu defense y'abasirikare wenda 200 gapfamo na 50 nibwo 23 bashyira ukuboko hejuru ntabwo ariko ntago wambwira yuko igikuba kidasigara gicitse muri mwe none se niba riyobeje drone uziko iyo drone iri bufate n'urugero 23 ugasanga indege ugasanga iyo ndege iyobye aho utateganya uragira ngo we mu mutwe wasigara uwo munsi umeze ute maze kubivuga yuko hari abagomba kubibaza nicyo ngubwira wa undi directing indege ngo nta kintu biba bibatwaye none se uragira ngo uwo muntu uba wakoze ibyo ngibyo urumva bameze ate mu mutwe kandi ndavugaga ku bijyanye n'urugamba ko ije gahitanamo 50 byibura hari umusongo ubugabanutse ko bari kuzandasa aho ndetse mbona ko umusirikare ushinzwe umutekano wa Tshisekedi yarezwe urugomo mu Bubiligi yego ati abanyapolitiki batatu bakomoka muri Republika ya Demokarasi ya Kongo batanze ikirego mu nzego zitandukanye zo mu Bubiligi bashinja umusirikare ushinzwe umutekano Perezida Felix Tshisekedi kubahohotera no kubatera ubwoba yego yasobanuye ko itariki 23 Mutarama uyu mwaka turimo 2026 ubwo yari yicaranye na bagenzi be barimo Seti Kikuni na Sadiki Rukanda Don Piero muri restaurant yo mu mujyi wa Bruxelles abantu hafi 10 barimo umusirikare Tabu Ebu Matema babateye barabasagarira babamenyesha ko bazabagirira nabi abanyapolitiki batavuga rumwe
n'ubutegetsi bwa Tshisekedi basobanuye ko ubwo babonaga ko umutekano wabo ushobora guhungabana bafashe icyemezo cyo kuva ku meza bari bicayeho kuko nta wigeze abatabara. Ndetse ikinyamakuru Jeune Afrique cyatangaje ko abakorana na Eboma bemera ko yari muri iyi restaurant ubwo Rubaya na bagenzi be basagarirarwaga, ariko ko nta ruhare yagize muri uru rugomo ahubwo ko yagerageje kuruhosha. Mu kirego cyagejejwe kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, Minisitiri w'Ubutabera na Minisitiri w'Umutekano, Rubaya na bagenzi be bagaragaje ko Eboma ari umwofisiye mukuru mu ngabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ushinzwe umutekano wa Tshisekedi kuva mu 2023 kandi kafite ubwenegihugu bw'Ububiligi. Abanyekongo bibukije inzego z'Ububiligi ko mugenzi wabo usanzwe ari impirimbanyi ya politiki akaba n'umunyamakuru Pero Ruwara muri Karama 2025 nawe yagabweho igitero n'abagizi ba nabi byaketswe ko batumwe na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baramukomeretsa. Basabye Ububiligi gukora iperereza ku myitwarire y'itsinda ryarimo Eboma hanyuma bukoherereza leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubutumwa buyimenyesha ko bwamaganye ubugizi bwa nabi bukorerwa abanyekongo batavuga rumwe nayo bahungiye i Bruxelles. Iyo ni inkuru nyine y'uwo mu ofisiye, niba nibuka neza ashobora kuba ari ku iranka ya koroneri uwo Eboma. Yego, ari ku iranka ya koroneri. Noneho ibikorwa by'abasirikare ba Tshisekedi byose ntibizwi, duhereye no ku muhungu we wagiye kurwanira indaya. Ibyo ni ibintu bisanzwe aho ngaho mu Bubiligi, nyine yarumva yuko yica agakiza. Afite ubwenegihugu bubiri, ubwo yari yagiye no gusura abantu aho ngaho. Ibyo ni ibisanzwe, ni iby'abanyekongo bose. Abanyekongo bose aho ari ko abayumva yica agakiza, ahubwo abo ngabo abo banyekongo bariyo bagira amahirwe nta n'uwo yarashe cyangwa ngo nakomeretse, uretse kubatera ubwoba gusa ngo yabagirira nabi. Ariko mpamya yuko ibyo birego nta nicyo bizamara. Nicyo nanjye ngiye kwibaza teza ubwo kurega uyu musirikare wa Tshisekedi ko n'ubundi abasirikare abo basanzwe bibaziho hari ikintu bizamara cyose bizatanga. Ngo leta y'Ububiligi bumvise yuko ngo baregeye abaminisitiri batatu. Leta y'Ububiligi ngo nikora iperereza, ikore raporo yohereza Kinshasa. Ibyo ntacyo bimaze, ahubwo Tshisekedi yaravuga ati niyo bahitana kuko nabatavuga rumwe n'ubutegetsi nyine. Ibaze umurinzi wa perezida akajya kujyadiriyana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ahubwo baranitonda ari abandi bakabaye nawe ubwe bamuhitana. Ibyo rero ayo ni amakuru nyine twabonye yaje adushyikira. Ibyo ngibyo rwose kugira icyo umuntu abivugaho kwaba ari ugupfundika. Yego, hanyuma ho mbona andi makuru ariko bigaragara yuko ari mu bwoba cyangwa se kwa kundi bavuga ngo kwikanga baringa. Ababa mu mujyi wa Uvira ngo bari mu bwoba bwinshi. Ibyo batangaza ko ngo amakuru aturuka mu nzego z'umutekano avuga ko ari umugambi w'igitero gishobora kugabwa i Uvira kuri uyu munsi wa nyuma ya saa sita mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ngo bakeka ko ari abarwanyi ba M23 bakigabayo. Yego, kumva ni kwa kwikanga baringa nyine tujye tuvuga. Yego, ni agace kari muri hariya wasiwasi, bahora muri hariya wasiwasi. Ati nk'uko amakuru abivuga mu minsi ishize haba ibiganiro ngo by'imbere mu duce tugenwa n'abo barwanyi. Urumva? Ati bigamije gutegura igitero cyateza akajagari hanyuma bakagishinja ngo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ngo nyamara ngo arizo zigenzura umujyi wa Uvira ngubu. Ahubwo se tukibaza, ahubwo ubusemverse bari gukora ntibishoboka yuko ari ikintu bari gutegura gukora, hanyuma ahubwo bagashaka kwerekana ko ino M23 ishobora kuzagira iki, kuzabateza akavuyo bakayibyitirira. Okay, ibyo n'ubushize byabayeho. Kuko ubushize urabizi ko n'ababyara abazarendo, urabizi ko bavuga ati turi kwicuza impamvu twabyaye abazarendo. Ukeneye kuryoherwa n'ibiruhuko, gushimisha umukunzi wawe, umutungura, n'ahandi nakurangira ni Rubavu El Clasico. Aha kandi tubategurira amafunguro meza harimo ifite ukurubera ako kanya, ukayirya mu buryo ushaka ndetse wicaye ku mazi aho uba wirebera ababyinnyi batandukanye ndetse n'abahanzi bakunezeza. Tubafitiye kandi apartment nziza
ndetse aha tukaba tuguha promosiyo zitandukanye harimo gutembera mu bwato, ifunguro riteguye neza rya mu gitondo, internet y'ubuntu n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Dushobora kandi kugutegurira icyumba mu buryo buhebuje igihe cyose washaka gutungura umukunzi wawe cyangwa muri tsinda rinini mutuganye. Nzi neza ko muzaryoherwa kuko tubakirana yombi. Ku bindi bisobanuro wahamagara izo nimero ziri kuri ekara yawe. Nzi neza ko nugera El Clasico uzadushimira. Ukeneye kuryoherwa n'ibiruhuko, gushimisha umukunzi wawe, umutungura, n'ahandi nakurangira ni Rubavu El Clasico. Aha kandi tubategurira amafunguro meza harimo ifite ukurubera ako kanya, ukayirya mu buryo ushaka ndetse wicaye ku mazi aho uba wirebera ababyinnyi batandukanye ndetse n'abahanzi bakunezeza. Tubafitiye kandi apartment nziza, ndetse aha tukaba tuguha promosiyo zitandukanye harimo gutembera mu bwato, ifunguro riteguye neza rya mu gitondo, internet y'ubuntu n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Dushobora kandi kugutegurira icyumba mu buryo buhebuje igihe cyose washaka gutungura umukunzi wawe cyangwa muri tsinda rinini mutuganye. Nzi neza ko muzaryoherwa kuko tubakirana yombi. Ku bindi bisobanuro wahamagara izo nimero ziri kuri ekara yawe. Nzi neza ko nugera El Clasico uzadushimira.